Kugeza kuri uyu mwanya nabwira yuko imyiteguro tugeze kuri 98%. Ama ekipe yose twateganyaga yarahageze, dutangira twateganyaga amakipe 20, nyuma ekipe imwe ya Algeria iza kuvamo, andi ma ekipe yose 19 yaraje, abakinnyi bakomeye bo mu ma ekipe atandukanye twatekezaga barahageze, ngira ngo na bamwe mu bakinnyi twari twiteguye barimo Chris Froome, mwaramubonye arahari, dufatanyije n'inzego zose, imyiteguro iragenda neza. Amatangazo turashima cyane itangazamakuru ryadufashije yuko abaturage hirya no hino bamenya Tour du Rwanda na gahunda yayo, tukaba twumva rero umunsi w'izina n'ejo, aho noneho gutangira kunyonga igare kwababigize umwuga, tuzatangira kuyibona hirya no hino mu gihugu, mu turere no mu ntara. Algeria yari yitabiriye amasiganwa yaberaga mu gihugu cya Ghana ya shampiyona ya Afrika, birabagora kuva muri Ghana bagasubira muri Algeria, bakazabasha guhuza n'igihe cyo kuba bageze mu Rwanda kugira ngo bitabire Tour du Rwanda. Nicyo kibazo cyabayemo, barabitumenyesha koko ko bagomba guca inzira igoye, bituma urugendo rubagora. Nta kundi rero, nta yandi mahitamo, kuko babitumenyesha ku munota wa nyuma, byabaye ngombwa yuko dufata ama ekipe yarasigaye gukora 19. Ubundi Tour du Rwanda ni urubuga rwiza rwo gutegura shampiyona y'isi, kuko birumvikana shampiyona y'isi ni y'isi nini, iri ku rwego runini, ariko ikinwa nyine nk'uko tubona umukino wa Tour du Rwanda ukinwa. Umwihariko wa Tour wa shampiyona y'isi izabera gusa mu mujyi wa Kigali, Tour du Rwanda ijya mu ntara hirya no hino, bivuze ngo uburyo abanyarwanda bagaragaza urwo rukundo, uburyo bagira imyitwarire myiza mu gutuma Tour du Rwanda igenda neza, no muri shampiyona y'isi biratwereka yuko umutekano, umudendezo, ibyishimo abanyarwanda bazabibona. Ikindi ni umwitozo mwiza wo gutegura abakinnyi bacu, ko muzabibona muri ekipe abanyarwanda bazaba barimo hano, harimo abakiri bato benshi duteganya ko bazakina shampiyona y'isi. Ni umwitozo mwiza rero wo kumenyera ikibuga bazakiniraho, ni umwitozo mwiza wo kumenya guhatana nabo bazakina muri iyo myaka. Njyawe niba mwarabibonye ama ekipe manini yagiye azana abakinnyi bakiri batoya bategurira mu 2025. So abo rero bazaba bageze icyo gihe bagomba guhatana n'abacu kugira ngo batangire bamenyerane. Mu myaka yashize twagiye tugira ibibazo bitewe na COVID, amasiganwa aba makeya, yaba yo mu gihugu nayo twitabira hanze. Uyu mwaka rero kuva 2022 twagiye kwitabira amasiganwa menshi, yaba amasiganwa yo mu gihugu no hanze. Ibyo byose byari ukugira ngo dutegure abakinnyi bazitabira Tour du Rwanda. Kugeza ubu rwose ibyo twari dushoboye twaragerageje, twarabikoze, abakinnyi nabo bariteguye. Intego ni ugutangira gutwara ama etape. Ubushize Moise yabigaragaje yuko yabashije gutwara etape isoza, turifuza yuko cyangwa se tuzishimira yuko twatwara etape ebyiri eshatu, ariko no guhatana ku mwenda w'umuhondo nabyo birashoboka. Icya mbere ni uko ubu ngubu hazasubiraho gahunda yuko abakinnyi aho dusoreje mu ntara bararayo, tugakomereza ahandi, tugakomereza ahandi, ubukerarugendo buzatera imbere. Tour du Rwanda igendana n'abantu barenga 1,200 baba bari mu kazi ka buri munsi, ariko ikaba ifite n'abakunzi bayikurikira hirya no hino mu gihugu, ku buryo twumva umunsi wa kabiri tuzaba turi mu ntara y'Amajyepfo, umunsi wa mbere tuzaba turi mu ntara y'Iburasirazuba, wa kabiri mu Majyepfo, wa gatatu mu Majyaruguru, wa kane mu Burengerazuba, n'uwa gatanu mu Burengerazuba, tugaruke mu mujyi wa Kigali. Aho hose abantu bazaba bari mu bukerarugendo bakurikira igare, ariko bakabasha no gusura ibindi bikorwa, abikorera bakabasha gucuruza, bakabasha kubona iterambere. Icyo ni ikintu kigaragaza ko Tour du Rwanda cyangwa se umukino w'amagare ni umukino usanga abaturage, kurenza yuko wenda indi mikino usanga ibera ahantu hegeranye. Twe dusanga abaturage, tugasanga abikorera mu guteza imbere ishoramari, mu guteza imbere ubukungu, mu guteza imbere ubukerarugendo. So ndumva rero uyu mwaka mu rwego
wibizinjira mu mifuka cyangwa mu makonte yabikorera bizaba ari byinshi ugereranyije no mu myaka yashize igihe twasorezagaho dusoreje tugataha mu mujyi wa Kigali. Federation y'Abafaransa twatangiye umubano kuva umwaka ushize twahuye na president wa Federation y'Abafaransa mu gihugu cya Australia turaganira nyuma yuko bari babonye kwakira championnat y'isi ya 2027 dusanga hari byinshi cyane twahuriraho nka federation y'Abafaransa barabyishimira baradutumira tujyayo umwaka ushize natwe twarabatumiye mu mwana yaje so mu kwerekana rero urukundo n'icyo bifuza yuko urwanda twageraho baduhaye impano ya yamajante cyangwa ama umuntu avuze ipine umuntu bashaka kujya ni yapine ariko ni icyo bita amajante kiba kirimo ari amapine amasera n'amaringi byose 30 bivuze ngo ni pair 15 zishobora gukoreshwa ku magare 15 mubazi by'amagare n'impano ikomeye cyangwa se ni inkunga ikomeye cyane kuko ari amajante mubona ijante rimwe rijya hagati y'agaciro k'amadolari 800 n'igihumbi ubwo ni ku giciro cyo ku isoko ushyizeho kuyazana n'ibindi byarengaho murumva umuntu ushobora kuguha inkunga y'agaciro kageze muri miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda ku mukino w'amagare ni ikintu gikomeye cyane.